bakora abantu benshi bakunda kunyita King. kubera ibintu bijyanye n'inkweto, nkora ibintu bijyanye n'inkweto, kandi ikindi nkaba mfite kampani yitwa King One Making Shoes ikora inkweto, ibikapu, imikandara, n'ibintu byose bikorwa mu ruhu. Urumva rero kunyita King bagendeye kuri iyo kampani, kandi nanjye nyine nkora ibintu birenze nyine ku buryo umuntu aza agahita ushabura King kabisa. King umwami. Ndavuga ati nibyo. Nk'uru rukweto ururebye ukuntu ruba rukoze n'ukuntu ruba rumeze, urabona ko wagira ngo ni kagakweto k'agataliyani cyane. Rero ibyo ngibyo ibyo umuntu abigenda hati uri King. Nanjye ukuntu bibonye kabisa nshaka gutahana agakweto. So King, dukunda kugira ikibazo cyo kubona igishoro, ikibazo cyo gutangira abenshi. Weho byagenze bite? Watangiye gute? Mbese amafaranga weho wabigenje ute nyine kugira ngo ukore iyi business? Kuko ndatekereza inkweto nazo ziri mu kintu bishobora kuba bigoranye. Njyewe uko mbitekereza kuzitangira sinzi uko wabisobanurira. Ubundi ikintu cyose bisaba kwiyemeza. Ubundi kwiyemeza bigutera gushobora. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ngewe ngo ndiryamiye, ngo ndi umujene, ngo ngewe nzabyuka niryamire, ngo nkubite agakweto mu ntuza ngo k'umweru, ngo za zindi z'amata nyine, ngo kakandi k'amata cyangwa gaterwa siraje nkakubite siraje, ngo nindangiza ngo ngenga ibintu bizabyizana wantu. Ibintu se byizana gute? Ibintu bisaba kubivunikira no kubiharanira. Iyo uvunitse icyuya cyawe nicyo kivamo umusaruro by'ibintu nyine wabiriye icyo cyuya. Njye njya gutangira. Weho watangiye gute mani? Nyine abantu benshi weho uri kuvuga ngo wari uri muto, ariko se nyine abantu bose ni bato, nase gutangira biba byoroshye nuko buriya rero iyo umuntu ari kuvuga uburyo yatangiye business, ntabwo wavuga ngo ngewe ngo natangiye ngo business ngo gutya na gutya. Urabanza ukavuga ati se ngewe idea yavuye he? Idea rero yavuye kuba nyine narakuze nk'umwana nk'abandi, nkaza gusoza kwiga, nkaza guhita mvuga ati se ni igiki nakora nkikorera. Nagiye kuvuga ngo nzajya nirirwa ndepoza nshaka akazi ngira iki, avuga ati ngiye kwiga, ngiye gukora umushinga wo gukora inkweto. Buriya igitekerezo cyanjye cyaje nsoje kwiga, bati umushinga wanjye ikintu numva nakora, reka nangize umushinga wo gukora inkweto. hari ryari? za 2018. Icyo gihe numva ko ari kera cyane, kera pe. Noneho urakora? Ntabwo nahise nkora direct, nabanjije kujya gushaka ubumenyi. Ko icyo gihe nta bumenyi nari mfite bwo gukora inkweto, ubundi nari mbufite bwo kuvuga ati nakora iki, ni igiki nakora kikaneza imbere. Ariko ubumenyi bwo gukora inkweto ntabwo nari mfite, nabanjije kujya kubushaka. Ibyo nibyo njya mbwira abankurikiye akenshi, ni ubumenyi ni ikintu cy'ingenzi, kubera ko utabufite nta kintu kwanza nta n'ikintu wakora. Nta kintu wakora nta bumenyi. Ubumenyi ndabushatse, ndabubonye, ubwo ngubwo mpita ntangira tayari nkora kampani yitwa King One Making Shoes. Wahise uyifungura? Nayifunguye, nagize icyo gitekerezo njya njya gushaka ubumenyi, ndatangira ndabyiga. Hanyuma hashize nk'ukwezi kumwe abiri ndayifungura mu rwego rwo kugira ngo nzasoze nyine sange kampani yanjye, nyine nzasoze mvuga ati ngiye kwinjira ntangira gukora ibintu nyine hari ukuntu ujya kwiga ibintu wabona urumva nyine njye nagiye mfite papasi. Hari ukuntu ujya kuvuga ati reka njye muri ibi bintu, ukagerayo ugasanga hari utuntu tuza tugucarenjinga, ukavuga ati none se wabireka ubundi. Ariko njye narabanjije mfungura kampani kugira ngo mvuga ati
ibi bintu mbigiyemo ntabwo ushobora gufungura kampani ngo nurangiza ngo uvuge ejo mu gitondo buke ngo kampani yarahombye itarigeze inakora ntibibaho. Rero ndagenda ndemeza ndabyiga, ubwo bisa nyine nk'aho ari cyo gihe yatangiriye 2018 nyine mu mpera zaho, kubera ko igitekerezo nakigize mu ntangiriro, mu mpera mfungura kampani ubumenyi niga short courses, nubwo nyuma nyine nagiye gukomeza ngenda nihuguramo, njya mu mativeti ngenda nigamo kugira ngo nyine ngende nkuza ubumenyi bwanjye. Hanyuma ubwo ngubwo mba ndatangiye kampani kugeza right now. Noneho muri icyo gihe kuva bibiri, none se wowe kuva 2018 kugeza urugero nk'abantu bo muri bibiri na abantu bakoze kuva 2018 nzi ko bakubiswe na corona. Kuva icyo gihe nyine abantu bari bari gukora, abantu corona yasanze bakora abenshi baratsinzwe kabisa, business bazivuyemo. Wowe n'iki cyatumye utatsindwa wako? Wari ufite ibiceri warabidepye. Muri corona rero byatubereye ibibazo bya hatari. Nge byaranancalenjinze ku rwego rwo hejuru, kubera ko urumva nibwo wari waradepye ibiceri. Oya buragiye covid ntago naradepye ibiceri, urumva covid nge yarancalenjinze bya hatari, kubera ko urumva nibwo nari ntangiye projet maze gufata twa training ahantu mvuga ati ngiye gutangira iki kampani. Nyitangira za 2018 mu mpera, urumva twikubita za 2019 covid ibiteramo ako kanya. Yaje 2020 covid nicyo gihe yaje. Uzi ko bayita covid 19 nyine mu Rwanda twebwe yatangiye 2020 kwa kabiri. None se iza ugira ngo hari iza tuyumva hanze, ntabwo yigeze imara amezi abiri itaratugeraho. Buriya se yaje yatugezeho ngo i Kigali ngo habonetse ngo umuzungu umuhinde, urumva dutangira tubikerensa. Ariko covid muri za 2019 mu mezi nko mu kwa 8 mu kwa 9 covid yari yarahageze, urumva nari maze nyine igihe gito ntangiye. Yenda byibuka nakoraga ahantu bahita bananyambura naho ninde se ariko kwishyura kiragiye. Ako ubwo ngubwo wowe waba ufite kampani cyangwa ukora, umuntu yaraguha akazi ibintu bifunga igihugu cyose yarangiza akakwishyura, ntabwo biba. Hanyuma mura nizo challenge, gusa nari ntangiye kumenyereza, ntangiye kuzajya mbona abakastoma bamwe na bamwe, abantu batangiye kumenya ibiraje yituyemo, ubwo business banyifunze. Ntabwo yapfuye, ntabwo yapfuye. None se imaze kuza wowe wabigenje ute nyine kugira ngo udahomba? Imaze kuza ntabwo nahise mpomba. Nahombyeho? Ntabwo nahombye, gusa nyine business yagiye bigura intege. Ko muri kiriya gihe umuntu wari ufite business wese yagiye bigura intege nyine, bitewe gusa ndeka nkubwire ikintu cyambayeho. Urumva nari mfite inkoko 150, buri biryo byo kuzigaburira, urumva ko amafaranga nakoraga ahantu nakoraga bakanyambura. Mfite n'akasaro bavuze ngo mukureho, ntabwo dushaka bogoshya. Ahantu hose nakoraga mbura amafaranga, inkoko ziba zirapfuye. Noneho izasigaye ndazigurisha, ndangura imyenda nzi ngo ngiye gukora, ngo corona irahita igenda. Corona bahita batangira kuvuga ngo ni ugufunga buri kanya. Mpita nkubitirwa aho ngaho, ndagwa neza n'ibere ry'umukecuru. Ariko ntago nyine yangizeho ingaruka, ariko ntabwo nafunze completely, kubera ko nari maze ko, urumva yatangiye 2019 musa nko mu mpera, urumva. Noneho ngiye ikintu nakoze, nahise mfunga, birumvikana buri kiriya gihe umuntu wese yarafunze. Ariko kubera ko kampani yari iyanjye kandi nari imaze kumenyekana, urumva, niba naratangiye 2018
ikaza 2019 mu mpera urumva amezi nari imaze abantu bari bamaze kumenya. Hari igihe najyaga kumva nkumva umuntu arampamagara arambwiye ati rero udukweto turadufite ati ndadufite kandi nawe mfite ibikoresho nyine yari company igishoro cyo nyine na igishoro urumva nishakishijemo nk'umuntu w'umusore hati ngomba kubikora ubundi ikintu wiyemeje cyose ukigeraho iyo ukiri muto ukiyemeza ukavuga ati ngewe ako mwese ko muhora muvuga kwiyemeza ubundi hari umuntu watangira atiyemeje hari abantu batangira batiyemeje batese reka nkwereke hari nk'umujene urumva ushaka kuvuga ati noneho twe turiyemeje nawe se ntabwo wigeze ukorana n'umuntu mukora akazi kamwe we ukazajya ubona wowe uri gutera imbere we ari gusubira inyuma. Ese ni ukutiyemeza ni ukutiyemeza uzi impamvu se uwo mujene abavuga ati ngewe habereye show ndajyayo agakweto keza kamari kagasohotse gashyashya ndajyayo ndakagura noneho aka jinx gashyashya kagezweho ndagatsapa utuntu nyine twinshi utwo twose tukajyana tugukonsoma amafaranga. Wowe kuva icyo gihe nta kintu we wajya ugamo ibyo ngibyo ntago nakunda kujya kuvuga ngo ndenjoyinga nyine nk'umujene ntabwo byaburaga ariko atari ukuvuga ngo bibaye buri weekend buri weekend wenda nko mu kwezi nkavuga ati isi nanjye itazansiga reka ngire nk'agafanta kamwe urabona nk'ubu ndi kwingana ka panashi ese noneho reka wenda urugero urumva ukagura nk'aka gapanashi kamwe ukitaye ibyo ngibyo bigufasha nyine kudasesagura amafaranga cyane nyine ukagenda uyasevinga ukagera ku cyo wiyemeje nicyo bita kwiyemeza. Noneho icyo gihe rero muri covid ubwo ngubwo nari maze amezi makeya ntangiye nta gihe cy'umwaka cyari kirimo ariko nari maze kwandika izina kubera ko icyo kintu muri Nyagatare aho nkorera ubona ni abantu bari bahari babikora ubwo narebye ikintu kidahari ubari cyo ukora noneho umuntu akazayampamagara akambwira ati ko nashakaga agakweto nari ngiye kujya mu bukwe cyangwa mu kirori icyo gihe ibirori ntabyo ari bihari bari barabikuyeho ariko hari igihe umuntu bafunguraga ngo mu ntara niho ntiwemere mu ntara gusa utemerewe kurenga muri iyo ntara cyangwa guma mu karere. Urumva habayeho utuntu two kuvuga ngo umuntu yaba yavuga ngo ngiye wenda nka Ryabega ngiye za Kagitumba ngiye za Rwimiyaga urumva ngiye za Kayonza urumva nyine urumva ingendo zari zihari zimwe na zimwe ziri ngombwa kandi umuntu yaravuga ati agakenera agakweto ndakenera agakweto urabizi ntabwo wagenda wambaye igitenge kandi ugiye mu bantu akamamagara nkagera nyine ari gake atari cyane atari ukuvuga ngo ngo biraza ariko mani mutumva ngo akora inkweto mukajya ngo n'udukweto turaho reba n'urukweto wangu inkweto ni inariyani iyi ngiyo noneho ikoze mu kirere sinzi ibindi bintu birimo mani n'urukweto arwanyarwo iyi ngiyi ni product yanjye atazagira n'uyigana ahubwo agasanga mugejeje si byose abantu benshi mani bakunda no kwigana namugezayo iyi trade urunguru ruranditse bararwandikishije abantu banagushura none se niyo barushishura ariko nta kibazo ariko yabanjije kunca akavuga ati umuvandimwe akama niyo nuze niyo n'utwo dufaranga ntabwo kuba wenda yakuvuga ati iki kintu nkora ni icy'uyu nguyu wenda none se katuve nyuma ya covid noneho covid irarangiye 2022 kugeza uyu munsi ibintu byari bibangamiye ndumva covid yari imaze kurangira amafaranga kuva 2021 duha incamake yaho wagize abakozi se hari udufaranga wakoreyemo dufatika hari ibyo wagezeho muri icyo gihe
kugeza uyu munsi. ubundi covid ikirangira abantu benshi bagize crise, benshi cyane, nta mafaranga yari ahari cyane, nanjye narayigeze pe, nta yari ahari pe. njye narafunguye ndakora ariko nta mafaranga menshi igihe yaboneka. covid igihari, covid irangira, hari igihe nakoresheje amafaranga 500 mu cyumweru mva kuwambengeza ku cyumweru ndi kurya senks kandi byarakunze rero ni urumva rero njyewe icyo gihe nta mafaranga yari ahari. urumva ni challenge nyine zo kugira ngo ntabwo umuntu avuga ngo urakora ngo ibintu bite biza. ubundi udahuye na challenge nta nubwo watera imbere, ntabwo utera imbere, nta nubwo umenya n'ibyo ibintu ugenda ukosora, nta nubwo umenya ukuntu ukora marketing nyine y'ibintu byawe. yego ubwo urumva ubwo bibanza kuba challenge, abantu babanza kubura nawe ariko reka nkomeze nkore nzagera ku cyo niyemeje. hanyuma mbangize gute, mba ndaje hacamo amezi 2 3 nyine abantu ari gake bitagenda cyane, 4 bitagenda cyane, 5, ariko mu kwezi kwa 6 gukurikiyeho byasubiye ku murongo. njya muri move nzana abakozi badufatanya birumvikana. ariko nyuma ya covid ntawe nigeze nzana abakozi, naravuga ati reka mbyikorere gake kugira ngo ndebe ko ntabwo nari kuzana umukozi wumva business itari kugenda cyane. kandi nanjye ikibazo cyabayeho narakibonaga. wabashizemo ryari abakozi? abakozi nabashyizemo muri 2021 covid sirimo, covid irangiye 2022 irangiye nibwo nashyizemo abakozi. irangiye hashyizemo nk'amezi 6 nibwo nashyizemo abakozi bakeya ariko batari benshi. nawe wajya, hari abantu naganiriye nabo bakambwira ngo twebwe nyuma ya covid ngo ahubwo babonye amafaranga menshi kuko ngo babonaga, hari igihe babonaga n'akazi bakakararamo. biterwa rega n'ibyo ukora. ureba nko muri covid, urumva covid irangiye abantu benshi bari bafite inzara kubera ko umujene yirwaga mu rugo, urumva inzara ikamukubita byahatari agakubita. rero irangiye nta kindi bakoze, bajyaga guhaha bati noneho reka njye gukora, njye gushaka ayo guhaha. ntabwo umuntu yari kureka guhaha ngo aje kugura inkweto. buri inkweto ni ikintu nyine umuntu apfa kugura nyine gutyo, abigura yabiteguye, azigura yabiteguye. niyo mpamvu rero muri ikirangira ntago zahise zigurwa. ni challenge mwahuye nayo. ni challenge. noneho ubwo nazanye abakozi nyine ari kugusubiza kuri icyo ngicyo cyo wari uri kumbwira ngo barakoze ngo bakazajya barara banakora. ni umuntu ukora ibintu bya resitora, hamwe ngo barakoze covid ivuyemo, noneho ngo ubu bafite n'amashami menshi kwanza. urumva ko nyine ibyo byari ibyo kurya, inkweto ntabwo byari gukunda. hanyuma ubwo tuba turaje, mba ndaje ndakoze gutyo, nzana abakozi inyuma nabwo bakeya, nazanye nka 2 no kumfasha kugira ngo urumva yuko uri umwe, hari igihe ukenera nko kujya kugura ibikoresho, ubwo wakinga udafite umukozi, cyangwa se kwa kundi bavuga ngo baragusapurayinga. muri kiriya gihe cya covid irangiye nta muntu wari kugusapurayinga, wigiragayo. ubwo business nyine ukomeza gutyo nyine. King One Making Shoes ubu ndizera ko abantu batayizi n'abasigaye. n'umuntu wese utazi King One Making Shoes yarasigaye rwose, nta kintu ari, ahubwo wowe muntu utazi King One Making Shoes, utazi urukweto ruhavuye, kamubwiza ukuri nta musirimu kurimo tu. wenda urugero avuga ngo 2026 uyu mwaka ubona uti, ubona muri 2026 kubera ko nageze hano mbona uburyo mukora ibintu byiza, mukoresha amamashini
ariko ni amamashini gakondo amwe bagira bakoresha inkweto nuko nazi ko bayita amwe nyine asanzwe. Mufite iyihe gahunda uyu mwaka? uyu mwaka dufite gahunda yo kujya n'ubu inzozi ntabwo zirarangira, turacyafite inzozi. njyewe mfite kugura, urumva hari ibintu biba bisaba nyine ubushobozi, ibishoro biri hejuru nyine tu. ibyo ngibyo umuntu abigera nk'ubu ngenda cyari umujene, nta kuvuga ngo ngewe ngo mfite amasambu ngo mfite iki ngo ndafata ngo ikirego, urumva nk'umuntu watangiriye icyo gihe nkahura n'izo mbogamizi zose, ubwo urumva ko biba biri kuguha isomo, ariko biba bimpa isomo nyine, bigenda bituma nagenda nunguka ubwenge bw'uburyo strategy z'uburyo nyine nagenda nongeramo utuntu muri business yanjye kugira ngo ikomeze iraninge inakure kurushaho. iyi mashini rero ziri kuvuga, ariko ngira ngo mu minsi iri imbere uzagaruka kanze kanguhe nk'igihe. si turi mu kwa munani, mu kwa munani, mu kwa 12 uzagaruka kudusura, nzagaruka tubereke ibintu tuzaba imashini iki byose twarabiguze, kuko ni ibintu biri muri plan, muri business plan ya hafi nyine. ni inzozi zizaze ni za 2019 biri business plan yacu yari iyo myaka nyine, yari uyu mwaka. noneho mu kwa 12 nibwo tuzaba business plan iri furu nyine yuzuye neza. twebwe dukurikiza business plan, ntabwo tuvuga ngo wenda ngo buracya mu gitondo ngo ndahita ngurira. oya, abatazi imashini nari ndi kuvuga ni imashini iteye nk'imwe badodesha muntu, imashini ziteye nka zimwe badodesha imyenda cyangwa inkweto zimwe badodesha dusanzwe. rero imashini nari ndi kumubaza wenda ni ziba assista, kubera ko nka buryo bakatamo nk'imipira y'inkweto hari igihe usanga bigoranye. ni ibyo ngibyo nari ndi kumubaza, numva nyine niba muzabikora mubifitemo na gahunda. noneho katuve kunoza kuri ibyo bindi, wewe ubona gukora business byoroshye ngo nyine wenda katubeti ntituri mu kiganiro kwanza, wewe ubona ana business bitagoranye uburyo nyine usanga umuriro Land Road ejo bundi Rwanda Revenue wikubiseho, undi akabaraje n'ibindi byinshi, umuryango famille iki, ubona byoroshye. rero reka nkubwire, turi mu isi y'ijuru nta kintu na kimwe cyoroha kibaho. kuducira intege, none se ntabwo ari ukuguca intege, ntabwo ari ukuguca intege no kugenda ubwabyo kuva kugera nkahehe, kugenda nk'urugendo wenda tuvuge nk'urw'isaha imwe, nabyo birarushya, uragenda kumvamo hano harakurira. urumva rero ko nta kintu na kimwe cyoroshye turi mu isi y'ijuru, urumva. rero ntabwo wavuga ngo biroroshye, kandi nta nubwo binakomeye, biri hagati no hagati. ubundi iyo ikintu wagishyizeho umutima ugikunze ukagikora ugikunze, finally ukigeraho. nase urugero urumva ushobora gukora nk'ahangaha wenda urugero inzu usanga iya make ari 100,000, kandi ushobora kumara nk'iminsi 2 utarabona umukiriya. ubwo ntabwo nyine ku kwezi ushobora guhomba none se ujya kwinjira muri business utazi strategy z'imicururize yawe? inose banjye ngo abantu bose babisobanukiwe nyine. none se kubera iki wowe wakora business y'ibintu utasobanukiwe? ubu ushobora gufata tuvuge ufashe miliyoni 10 ujye kuzishyira mu bintu udasobanukiwe. ubwo mbese niba wibuka aho twatangiriye, urumva nakubwiye ukuntu nagiye ngenda nshaka ubumenyi, nshaka iki byose nkagenda ngira gute mbihuzahuza kugira ngo ninkora business iyo nzu y'100,000 nkayikodesha nzayabone. nawe ushaka kuvuga ngo wewe
ngo njye mfite kashi zanjye uzishyiramo zigahita zishya ibyo kugira kashi se nta bumenyi ibyo birakora ntabwo bikuvuga ngo kashi. Niyo mpamvu abajeni benshi bahomba kuko urugero nk'ubu ngubu wumva ngo uyu munsi ngo ubuhinzi bwavoka ngo nibwo bugezweho, iwanyu mutarahinga na hegitari mwibereye mu nka mugira inka ugahita ujya muri voka zikaba zigukubise hasi. Nicyo ushatse kuvuga? Nyine ikintu cyose ntabwo ari ngombwa ngo iwanyu baba bagikora cyangwa ube waragikozeho cyangwa ube waragikozeho, ariko urabanza ugashaka skills, ubumenyi bwabyo. hanyuma wamara kubugira ukiga nyine ukiga n'isoko ibi bintu ushobora no kubona undi muntu abikora wabikora wowe ukaza ukanashyira bizinesi uruhande rw'iye, ariko ntibigende bikanga bitewe n'iki we nyine afite strategy akoresha akabona amafaranga. Hari umujyama akabicuruza nyine. Hari umujyama wabonye undi muntu akora neza ati none uriya mugabo ngiye kugura bizinesi ye muhirukane. Aragenda abwira landlord we agura ahantu yakoraga ati ngewe niba baguha 100,000 ndakongeramo senkani iriya hariya ahantu have ndayimitenjyamo arahava ajyamo, ariko ntabwo yamaze n'amezi 3 ari kwakorera akoze biranga. Umuntu aba afite ubumenyi, ntabwo ushobora kuza kuvuga ngo biriya bintu ngo umuntu ngo akora resitora, ngo niba akora resitora ngo reka ngende mukuremo nanjye nishyiremo resitora, ngo si ukubikaranga se ngo ugiye ngo kubikaranga ngo ngiye ngo kubikaranga ngo byananira, ngo ngiye ngo gukaranga inyama ngo ntabwo byananira, kandi ntabwo uzi tumanyera agenda atamu ngo nyine kugira ngo. Ariko abacuruzi hari abakoresha ngo igiti niko ibyo by'igiti se ni nko kwa kundi ahantu babeshya ngo umuntu ngo ajye ikuzimu ngo bakamuha amafaranga. Habaye hari umuntu ujya ikuzimu bakamuha amafaranga, abantu twese twashiriye ndetse ninde wazongera gukora. Habaye uvuze ngo reka ngo ngiye ngo ngikuze nta muje nanga wazongera kwikaranga ngo arakora. Leta ratabirwana n'iki buri gihe dusaba imisoro kandi bazajya bagikuzimo bakajya kuyizana leta yayiwite. Ariko hari abantu bazana igihuha ukivugaho gikuzimu wahise unyibutsa. Hari umuntu wari kuvuga ngo kubera iki ngo leta ngo nk'abarwanya leta gidafata nk'abapfumu bose bo mu gihugu igahita ivuga ngo ko muzi aho bari mwaretse mukaba turagera nk'ikibyimba mu nda ahantu hose bari. Ni kimwe n'ibyo ngibyo by'igihuha cyo gukoresha ngo twebwe nk'amafaranga ngo turagufasha turaguha igiti uhita utera imbere. Urubyiruko ni ukubabwira bakaba amaso kwanza. Aya ni ugukora, ni ugukura amaboko mu mufuka bagakora bakareka kwizerera muri iyo migenzo ngo y'igipfumu. Iyo ubugingasha umupfumu ujyayo atanafite n'urukweto kwanza ukabona umupfumu umuntu usanga nta nzu yo kubamo agira, iyo abamara ayikodesha yarangiza akavuga ngo ngiye kuguha umuti ngo mu minsi mikeya urahita ugura inzu ngo amafaranga kuri konti azajya aba yuzuyeho kandi nawe inzu abamara arayikodesha. ubwo urumva ngo ndaguha akazi ngo wihe umuti wazaguha umuti ngo ndaguha akazi kandi abana be nabo bakora bari gushakisha akazi bahiga. Abana ngo bagomba kuva muri ibyo ngibyo byo gutekereza ko business ubundi ntabwo ari ibintu by'amarozi n'iki. Business ngira ngo ni ukwiyemeza nk'uko wari wabivuze, ni ukwiyemeza no gutekereza ibintu byatuma nyine ibintu byawe bitera imbere. Byo kuvuga ngo urajya mu marozi ngo bazaguhereza ngo ucuruze ngo uruhereye kongo. Njya numva hari umugabo uri ku ma YouTube ngo uruhereye kongo iki ibyo by'ibihereko
ibijyama biba biri kubeshya abandi. kugira ngo akurye ibiceri byawe ni utwari ufite baravuga ngo ibyo bapfu ngo biribwa n'abapfumu. Nubwo urumva rero uwo mugani ntabwo ari njye wawuzanye. Rero tureke kwizerera muri ibyo, dukore tubone amafaranga. Ubu ngubu njyewe naratangiye, urumva natangiye mbona nta hantu bizagera, nyine mbona nta cyerekezo ko ndiyemera bati nzabigeraho, urumva ndabikora bigiye kugenda vuga ati njyewe ngomba gukira kandi mu minsi iri imbere ngiye gukira. Abajene tugiye gukira, ahubwo n'abandi bantu bashaka kuba bagira iki, bagira skills kuri ibi bintu baza tukabatureninga tukabahereza ubumenyi nabo bagajya kugira gute. Ibi navuga ntabwo ari scam. Urukweto rarubona urunguru wagira ngo bararwimpotinze barukuye hanze. Ndabona ko irunguru ntabwo ararukora, ntabwo arashyiraho tara, ariko urabona ni za zindi mubona Amasayi bafite mukabamo ni za Amasayi. Kwanza baza kuzirangura hano Amasayi turabaranguza umunsi kundi turabaranguza. None se barabesha ngo bazikura muri Kenya? Reka turabaranguza mu Masayi ngo bakora inkweto naho karuzura. Nyine izi zose ziba so by the way afite na channel yayibabwira amazina yayo mukajya no kuyisura. Na channel wasura channel yitwa King One Rwa, wayisura ukajya ugakora subscribe, hanyuma tukajya tuyibanira ku tuntu tugiye dutandukanye, hanyuma ukajya muri comment ukavuga ati ariko ugomba kudukora no kuri utu tuntu tudukora. Noneho mu minsi iri imbere nzajya mbereka n'uburyo muzajya mukora inkweto mu buryo bwiza. Waba waraje hano nkaguha training ukaba wakwiyongereraho ubumenyi, cyangwa waba utarayibona nawe ukajyaho, ntabwo wabura icyo ufatamo. Murakoze cyane kabisa. Urakoze cyane. Hasta la vista. Yeah.